Ibihe byiza kuri umukunzi wa Bwiza TV na Bwiza.com turakuramukije kandi tuguhaye ikaze kuri uyu munsi ku itariki ya 30 ukwezi no kwa 8 mwaka 2024 je nimeke kayiranga zero kwa mukwaya tukatuje ku kimeza ikimeza aho tugiye kuganira ku nyungu zitandukanye muratuje tuje ku kimeza tuje kuba ku nyungu zitandukanye ingingo zirimo amakuru abavugwa irya no yino ariko dushobora no kugira gute kuyasesengura Olivier imeze bite ni sawa imeze fresh yego ejo imvura yaraduhondaguye mu kiganiro kandi twimukaga buri munsi buri kanya twagikoze nk'inshuro nk'eshatu uyu munsi nabwo aho yasaze igeze ndi kubona biri kugenda bihinduka kubona kirima ya hano ukuntu imeze hari kuza uruzuba rwinshi ariko mugoroba imvura nayo ikatezamo ni mugoroba ubwo saa kumi zigiye kujyamo saa kumi ni mushobora kuba igihe igezemo saa kumi n'ebyiri saa moya saa rero igatangira gukubita ni nk'uwa bisimburana ariko umeze sawa ya ameze sawa ameze neza ndashima Imana ejo twaza tuvuga umvuga ukuntu ngo abazarenda bari bagiye kunyirenza ariko uriya sinjye bashaka gusa babonye ko batubaguye amazu menshi cyane uriya muzarendo ngo abahehe kanaje kumenya ahantu aturuka uriya muzarendo exibleti misi ni umuzarendo bango kwandira aba muri ntuza Kanyarucinya ni uhafi kandi nta nubwo yanafunzwe reka ngo aba mu bwoko bw'abakiri aba abakire kanze mbere beneza kugira ngo making sure ibyo ndi kuvuga ko ari ukuri yesu aba mu bantu uza mu bahavu mu muhavu yitwa Alexi yewe ni umuzarendo nyine ngo uba Kanyarucinya akaba nyine ari n'umuhavu ariko abo bavuga ikinyarwanda dore umuhavu dore ngo uyu ni uyu hagati niwe mwenyewe kabisa kuri urabona ukuntu social media ari ikibazo gikomeye cyane ni nka ba bandi ba Marechal Rujeko Marechal Rujeko ntabwo muzi ntabwo uzi Marechal rwamaza ibibanza n'amazu wari umuririmbyi waririmbaga abantu uzana abashe ni abantu uzana abashe barabo ku ijwi buriya ni ukuntu uza na Marechal ni ukuntu uza ni ukunkomba nabo ku nkomba ariko abahavubaye na ukuntu uza nabo ku ijwi naho nibo bayoboye bavuga ikinyarwanda ariko nawe nibyo bintu byitwa ni igihavu buriya amashi n'irundi rurimi ku ruhande ko bisa naho bisa ndetse amashi n'ibihe n'ibihavu byo bihurira he ninzi ni indimi za urebye indimi zihariye z'abantu bo mu gice cya ngo ni cyangwa barabivuga rubizi barabivuga ubwo amahavu ni yishimira atandukanye ubwo ni uko ushobora kuvuga ngo igihima ni ikinyankore hari amashi hari n'igihavu hari abavuga ikinyankore ariko urebye ukuntu bimeze n'igikiga kandi bimeze biba bimeze byenda kumera kimwe ukuntu ku buryo bashobora kuganira bakumvikana ariko abashibwo ni hirya ni kwa babisimu nyine batandukanye n'aba ngaba kwa bangaba baracyarimo bitwa abana basibomana banda yambaje amazina y'abizi mungu babizi imana bashukuru aba ngaba abo bose baracyarimo ba Rudahigwa ba Rutarindwa ayo mazina barahari bitwa ba Rudahigwa benshi muri abo bantu babashe ariko n'abahavu baracyafite bafite amazina menshi y'ikinyarwanda kuko nabo ubwabo barakivuga kubera ko bafitanye communication n'u Rwanda nabo ubwabo bafitanye amasano n'abanyarwanda urumva rero abahavu n'uwo mwihariko wabo ariko ubu ngubu niyo waje akora ibyo byose yararasa ubwo ni umuzarendo ni umuzarendo nyine niko bavuga so rero niwe wakoze aya mabara arasa mu Rwanda amasasu menshi cyane byamugize umusitari bimugira umuntu uvugwaho n'ibitangazamakuru bitandukanye arazaherwa waroshyanya
hari umwe barasiye mu Rwanda baramutanga bamugira intwari sekere bazenguruka mu mujyi wa wose wa Goma ariko yari yaciyeho yari yagiye ukugira intwari wagiye ikinose nabyo nigeze ashyaraho wenda ngo bakoteze n'umuryango we bagira icyo bawumarira cyahese kumuze ngo samujye gusa mu koshya ngo nabandi bazatera u Rwanda ariko bazarindo baze umwe warashwe n'abapolisi waje uhagaze ati ngenda ateye intego u Rwanda ariko wena bari nk'inzara yo kwiyahura umuntu adashaka kwiyahura agashaka inzara ye yabikoramo wenda ibikozwe n'abandi batabigize mu ruhare hanyuma umuzawe umutima muke wo mu rutibu kamwerekeza mu kimu Rwanda hari aho bugiye mu rupfu ubu kwiyahura buje gutera u Rwanda ruharusi rukangutse rureba ruteraga byashoka burya kurutera nyine nibyo byashoka kwa rutera ariko umwe Olivier urumwe rwo nabyo nibyo umuntu aba yibaza eske babumva bame bafite puissance nk'izarambo muri filime irambo mu bisheke cya komando ajya kubohoza umwana we kuburyo umuntu bati muri Vietnam hano ndi bita kabutura kabutura muzu wajyaga iminyorogoto David kabutura muri Vietnam so baba bose bumva ko ariko bishobora kugenda ariko ntabwo ariko bigenda umukomando n'ubwo yaba ari umukomando ariko buriya byose ni ubwonko byose ni ubwonko ni na gahunda so Olivier reka twigire mu kiganiro uyu munsi yaravuga ya makuru Olivier makuru nari nimo mbona hari nabonye mu Rwanda hari hasiteka rihindura rya perezida rihindura ifaranga nimba ngo amafaranga ahinduye ngo hamwe harajyaho ko imwe imiye bitane y'ubugeho convention indi ikajyaho ya bibiri ikajyaho cyaga cya Kivu muri rusange ni ubukerarugendo buri gushyirwa imbere buri gushyirwa imbere kuko ni inoti ebyiri ya bitanu ngo u Rwanda rwashyizeho inoti nshya ya bitanu n'iya bibiri bimwe mu bizabiranga inoti nshya bitanu harimo inyubako ya Kigali Convention Center mu gihe bizabiranga inoti ya bibiri harimo igishushanyo kigaragara cy'imisozi y'ikiyaga cya Kivu ni ibyo ngibyo byiyongereyeho ariko ibyo nta kintu bindi aho gacuro k'ifaranga nta nubwo biri bukagarure uko niba karaguye ngo bikagarure ni uguhindura gusa inoti n'amabara n'ibishushanyo ahubwo ejo ni hari umumotari wanzanye hano agiye kungarura ngarura inote ya senkisa ya kera ariko arambwira ati ntabwo ziracika ntabwo zirava mu bantu ariko igeze kuri banki ntisohokamo ntabwo benderi yongera kwisohora ubwo ni ayo makuru andi makuru ni ay'abajenerali birukanwa kurukanwa ariko nabonyemo n'umujenerali wari retayadi nzaramba ariko yirukanwa gutera retayadi icyo nicyo ushobora kwibaza ariko urabizi ko n'ubundi jenerali ofisiye mu gisirikare yaba ikivuyemo yaba kikirimo ntiyemerewe gusohoka igihugu ubwo ndashaka kureba ibyo babuzwa ntiyapfa gusohoka igihugu gataho ubukwe cyangwa agire gute atatu uruhushya minadefu ikindi ni umuntu nk'uko tuvuga itangaza gukora ama interview ntabwo jenerali ashobora kukuvugisha gutya atahushya na minadefu bivuze ko stil abakigenwa n'ubundi na sitati ya minadefu abagiye muri eta majoro ya gatatu yego impamvu bikorera ko jenerali umuntu muri reserve force stil abakiri umusirikare kubera ko hariho eta majoro ya reserve force kandi makuru mfite ngo baragumyaza guhembwa burya aba jenerali abasirikare batoya bo nabo bafite ibyo bagenerwa burya nabagumiza no kwivuzwa n'imiryango yabo zaimima kimwe n'abapolisi byiza cyane rero Martin Nzaramba yerekana ariko nabonye harimo bavuga ngo azira kuba n'imicungire mike mibi umutungo wawe ikigo yayoboraga cyanasho ni ikigo cy'abakomando ko none se ko yari yaravuyemo ikintu cya kabiri cyanditswemo ngo ni uko ngo yasuzuguraga umugaba mukuru w'igisirikare nabyo birimo wabibonye abonye mukuru y'imihanda ntabwo ari suruse kuri iyi mihanda gusuzugura umugaba mukuru ngo none kandi amurusha ipeti gusuzugura umugaba w'ingabo urwaza u Rwanda afite jenerali ni jenerali furu undi ni jenerali majoro ibyo bisa bibaho ntabwo ntekereza ko yabikora waba uri umusirikare umaze imyaka irenga makumyabiri mu gisirikare wajya kuzana ibyo ngibyo kuko neza ko Nzaramba Martin Nzaramba nawe ni umwe mu bantu babohoye igihugu mu bantu binjiye mu gisirikare kera cyane ntabwo ntekereza ko yajya gukora amakosa igisi ubukwe ahubwo biranashoboka
suka abantu nabantu hanyuma uyu mujyi wawe ko umerewe nabi uhe mujyi mujyi wawe wagisenye umere nawe ute ugiri umwanda ugira umwanda ubibonye hehe ejo handi twe twagiye generali majoro Nkubito Eugene yarabivuze yarabivuze cyane bose ngo uyu mujyi ugira umwanda umujyi wa Rubavu njye njya mugendamo nejo ubundi aha ngaha ngira ngo muri za rubyiruko namusanze hariya ku mupaka kuri Duwane hari uriya mugabo namusanze turi tugenda turi muri siporo nashatse gutembera muri uyu mujyi wose nkawugendamo nkawura ukuntu umeze rero ntabwo icyo nabonye nuko hari ibyo mukora biteza imbere uyu mujyi ariko mu bice ko Rubavu ari umwe mu mijyi yungana umujyi wa Kigali irapigana ku mwanya wa kabiri nicyo bivuze buriya aho mperukira yari itandatu sinzi ubu ngubu bigeze ariko mwese turashaka kuvuga ngo ese yaba nako turibaza ngo yaba ari Rubavu ifata umwanya wa kabiri yaba ari Musanze se yaba ari Muhanga cyangwa hehe tuba tubaza umwe akavuga ati ntabwo ni Rubavu ndetse se kubera iki ntabwo Rubavu ahantu hose ni Musanze ndetse ni Musanze ndetse ndetse Musanze na amahitaje ariko ku muhanda gusa ariko ugiye muri indari nta kintu ubona reka rero mbabwira ndabona ugiye mbasabe nanjye ko nyine muri mu kiganirwa umwanya wa kabiri ariko cyo ntabwo bizaho nigendamo rero niba mushaka guteza imbere umujyi ibyo mukora byose nimugerageze umujyi w'isuku mu mujyi wa Rubavu ndabwiza ukuri niba hari abantu nabo umujyi nabonye urimo isuku nkeya nanjye kandi ubukumbi isuku nkeya na Rubavu nayo irimo cyane cyane muri aya makaritsiye hagati hariya indani muri aya mikaro bafite amakaritsiye meza pe meza kabisa uburyo upanze neza ariko harimo umwanda aho usanga ibicupa imodoka zakandagiye wajya muri abantu bahabwa kandi barahatuye kandi hari n'amazu meza ariko ibicupa imodoka zakandagiye bihamaze nko nka bitatu ukabona ibishashi ukabona ibiki byose amagaraje abantu bakora za moto ibiki byose noneho nkareba hakurya y'umupaka bavuga ngo turenda kwisanisha n'abariya turashaka yuko hakurya hariya hakuturuka no hakurya akabona icyo yakubwije wakibuka hakurya no hakurya uti aha ngaha ari mu Rwanda utiri burabaza ngo hano hehe arashaka kubwira abanyarubavu ngo bitandukanye n'abanyagoma ariko ikintu bituma umwana we urahari ku muhanda bareba ibisheke ibicupa by'amayoga zangu sapiro yoga bwo mu bucupa ku mihanda babyuzuye ikindi Rubavu ikwiye kuzakora inspection muri nko mu maresitora n'amabare cyane cyane ngenda avuga ku matuwarete nkunze kubivuga n'amaroge amaroge yose imbizi ariko cyane icyo mvuga ni amatuwarete abantu benshi batinya kuza kurara ahantu tujye turara ahantu hahenze ariko afite buri kimwe cyose bavuga ngo barara muri roge za makeya baje nk'hano mu kazi reka tubakubwira ati nta mazi arimo harimo ikijerekani giteretsemo ariko byo ntacyo bitwaye burya nyine ujya harangana n'amafaranga yawe kuko roge yose zibagenda ziba zikuri ku ikategori ariko ikintu njye mbona ndavuga ku bwiherero ubwiherero bukwiye gukorerwa inspection kuko usanga bamwe banarekera aho ntibakora amasuku ushaka kujya kunywa fanta wajya kwihagarika ukagira isoni hari ahantu mu bice abantu bari bagiye nko mu kabari bashaka kujya ku bwiherero bagahitaha mu rugo kongera agaruka oya niko bishobora kugenda rwose niba nuko ati nteza agafunguzo by'iwawe kubera iki arabizi ko ntago ari bubashe kugira gute kujya hariya so biragoye ibyo byose Rubavu akarere kazabirebeho karebe icyo kakwiye gukora kuko umwanda iyo abantu bagize umwanda biba bivuze ko n'indwara bazizanye ni ngombwa ngo hakenewe kugira ubuyobozi ko banza kubyumva nk'aho birimo ubu ngubu ubuyobozi dufite ubuyobozi buyobora akarere bumeze nk'uburi muri pose bameze nk'abari kwigana gute meya yiga kuri bagenzi nabo bamwigaho ariko barakora barakorana nyine barakorana ariko none se kuki batamubeya ugira ngo ibintu byinshi arabizi agenda yigira ku giti cye ntawe ubwo bamurabura bari bakorana kandi n'imbaraga nyinshi azishyiramo koordinasiyo y'abakozi b'akarere gusa
ntago ubona ku matere gushakisha amakuru wapi mese yashisha gute kandi hari abashinzwe kubikora abatekinisiye afite ariko ashakisha amakuru ntaguzi ko abantu batubura umwe bakakuzanira bagakanika bakuzanira abantu batabaho igihari buri umuyobozi wese nko muri mu nzego zibanze ikintu akwiye gukora nuko akwiye mu Rwanda inama nagira umuntu wese gihewe muri mu nzego zibanze umuntu ufite inshingano umuyobozi meya muri mu byagenerwa ko harimo n'amafaranga yo gushaka amakuru icyo ushaka kuvuga nuko akwiye gushaka amakuru cyagagira informa kuburyo amenya buri kantu kose nibyo byo bishobora kugufasha kubibasha kuyokurinda ntago uzayobora nk'ubu mbona bibera mu biro hariya badatembera mu bikase bashaka mu Rwanda biragoye kuba mu biro ntacyo byagufasha ugushiduka wagize gute bagonza ipoto ariko none kugenda cyane nabwo ni ikibazo nyine hari challenge bano bantu mu nzego zibanze bafite mu challenge ariko ikintu mbona cyane meya agiye agira abantu bamama makuru ya nyayukuri yabasha kubasha kugira imyitwarire kandi ubona adashaka kwegera abantu ntago mvuga ngo baravuga ndavuga bameya wari wese wa mbere abandi bameya abona imyanya impamvu baramugira amafaranga yo gushaka amafaranga amakuru agomba gushaka amakuru agomba kumenya ibibera muri buri murenge akabimenya kandi atabibwiwe na gitifu umurenge nta makuru yaguha nibyo koko byose twabikoze ni ukubeshyanya nyine se nta twese kugaragara nka muri mudende gitifu w'akagari arabeshya asoke w'umurenge ko bubakiye umuntu inzu inzu itabaho gitifu umurenge agatanga raporo ko hari umuntu ishoboye bubakiye niyo nzu bakayishyira muri raporo y'ifoto bikaze bikagera mu karere hazaza inspection y'imihigo yo muri minaroke bageraho ya nzu iri muri raporo bakayibura byarangiye akari kirukanye asoke gitifu w'akagari na gitifu w'umurenge bose icyarimwe barabeshya yewe gitifu ntago yakiraga za raporo zije ntajye kuverifiya ko ibyo bintu bihugu koko bihari kandi mu Rwanda tuzi ko abantu benshi baba birwana kugira ngo abone ukwezi gushize abone ubuzima bwe ndetse urumva utabuhemukiye kuki babeshya none se muri Rwanda raporo nyinshi ziba zitekinitse iki raporo nyinshi mu Rwanda se nawe umeze nka babandi baba buryo se ntabwo ari zose nyine ni zimwe na zimwe raporo abantu ziba zitekinitse izo ngo bavuga zitandukanye n'izo ndi kuvuga bavuga nka rya zindi zivuga ngo ubukungu bw'u Rwanda turi nko muri covid ngo bwiyongereho kabiri kandi abantu badakora kandi ikinjira na gisohoka ni zo abantu bagiye bakira cyangwa ngo ifaranga ry'u Rwanda ngo rifite agaciro kandi idolari riri kuzamuka rigenda ngo biteganyijwe ko turi muri covid ngo ubukungu bw'u Rwanda mu gihembwe cya kabiri cya 2020 na rimwe buziyongeraho gatatu ku ijana oya cyangwa se kuvuga ngo u Rwanda ngo ubukungu bwateye imbere kandi abantu bari kurira bavuga ati inzara so nyine ni ibintu baba barabigeranya abantu bajya mu by'ubukungu no muri ntuzayindise nyinse nshobagenderaho nyinshi cyane maze bakubwira ngo nibajya kubara uburyo kuzamuka k'ubukungu cyangwa kuzamuka k'imibereho y'abantu barabara income ya buri muntu bafatiza abakene byose baziteranye bazigabanye uyu muntu wamuye pourcentage leta baranga umunyarwanda wese uretse abantu bakoreraga akazi kahagaze ubu wahitishamo covid n'ibi ngibi twaje mu by'intambara ngo zo muri za Ukraine n'ubukungu bwaguye gutyo wezo wahitamo guha rufungiranye sha njye naragendaga waragendaga ariko abandi bo ntibagendaga so nta wakwifuza kuba mu rugo kuko burya no mubwa yutishwe n'inzara cyangwa ubukene baratarasaga mentality bwayo abantu birwaga mu rugo baratarasaga aha birwaga mu rugo guteze ntusohoke bishayisha ariko urumva umeze neza ntabwo umeze neza mu buryo bwawe rwose kwasiteri zatwaraga abantu muri sade bagize bari bagiye mu tubari ariko ubu ni abanywe noneho batanywa ariko ngo burya badushyiragamo imyaga ngo habonetse abarwayi benshi bakagabanya imibare kugira ngo tudahahamuka so ariko twigire hakurya muri Kongo naho ze numva uwo bita ni depite nasiyonari akaba n'umwami wa Warikare umwami Willy Mishiki nawe ntuza muririmba Dr. Cloud ngo umwami Willy Mishiki bimeze bite wese namubonye bamuyihetse nk'uko abakoni batwaraga ku ntebe hejuru nayibonye nyine bamuhetse ubwo aho hantu ngo ni ahantu ku kiganiro parolozo diteri ndakeka cyo kuri radiyo kapi cya politike
yagara yibanyije bayigeze avuga ngo abaturage ba Warikare bariteguye ngo kuzarya abaye mu Ventoni bahagera mu nyamakoti muceceke ibintu bya cannibalism ibyo kurya abantu hano ntago tubyemeye kuri radio nkingi ya Roni ariko yabivuze ngo biteguye kurya aba M23 nibahagera kubarya byo kurya kubarya nyine kubarya kubarya kandi ubwo bifite ikindi bisobanuye kuri iyo dosiye yo kurya abantu byagiye bikorwa na mbere se nibyo bari kuvuga nyine aha byo mu byo kubona hatari muri ko kandi ubwo ni nako binameze ubu ngubu Sizifaya ikomeje kuba Sizifaya Sizifaya bagute kandi mbona umugore wa Kiseke Diego yongereye mu rugo ya Goma ikaba ifite ubushobozi bwo kubika imirambo 108 soko bagiye kuhagwa buriya 108 se gute iyo yongereye igice cyo kongera 108 uko misi yashize uko ko monisi kugeza kuba mu rugo y'abantu y'abantu 300 ubwo yongereye 108 intambara bari kwitegura intambara bagategura na moroge nyine niko byagenze iyo gihe baragiye monisi bahaye intu za moroge maze kuba moroge bajya muri operasiyo yitwa katapira muri sake ubonye abantu yatwaye muri operasiyo ariko hari ibintu bajya bavuga rimwe na rimwe simbyemere ngo abakongomani barinubira ngo gutanga amadolari 2 muri Uganda ngo nk'aya viza yo kwinjira birashoboka ku mpaka bunagana ndikubona kuri radio Kapi ubwo bayatanga ku kiye gice cya Uganda cyangwa mu Venetro ubu Uganda ni yabaka de Congresso Pregno de PS $10 America en Uganda malgré la suppression des frais de visa d'entrée. None se urumva byashoboka kubera ko hari aba police baye n'abasirikare bayakwaza se urumva byashoboka kuyaba. Nayo bari ni mugoroba ko natashye nyuma cyagiye ubwo duherukayo nabonye bashatse kunyataka nk'abashaka kunkura makano. Birashoboka ibyo ngibyo rwose birashoboka. Hanyuma nabonye ntuza na reditabara ariko nayo buriya reditabara guhereza gasopo leta y'u Burundi ni ukwereka ko isari yose nayo izinjira ariko ibya reditabara byivuga nabyo bimeze nk'itariho Olivier ubona ko reditabara none se si abantu bayubaka reditabara ni igicupuri kiraho ngaho banakubwira ko abana b'abarundi benshi bayiguyemo bazize kuba barayizeye bumva ko hari ikigiye guhindura ariko basanga nyirayo nawe ubwe afite indi misiyo yibereyemo rero wavuga ko dose bo leta barayibona nk'ishobora kugikindura mu Burundi ntabwo ifatika ariko ishobora kugenda ariyo icangacanzemo n'abandi barwanyi kuko natwe muri aka karere k'ibiyaga bigari bamaze kuzamo abacanshuro benshi ishobora kugenda rero itabare ko irimo n'abacanshuro n'abanyabiraka benshi rero noneho nuvuga ngo ejo nabonye igice cya ntuza hariya Butembo hinjemo abagande none nabonye abantu benshi batangiye kubyibaza hano hanze uburyo Uganda iri kugenda ihabwa ibice amplisi ukabona irisa nk'aho ibice by'amoko akomoka i Bugande nk'abandandi ntiri kubyegeranya ubwo ntabwo byaba bigaragara ko M23 yabitazakandagira muri ibyo bice ushaka gushima cya kintu bavuga cyo kugabanyamo Kongo bica nabuze mbona abantu bagabara bose ari kubisharinga bari kuba bivuga bigaragaza ko Kongo nyine bagaragaza ko Kongo ishobora gucikamo n'ibice bigera muri bine ngo harimo ngo leta ngo ya Kivu izaba yometse ngo ku Rwanda oye ngo izaba ari y'abanyamirehe ngo ikabindagizo y'u Rwanda akaba leta ya Kisangani ubwo nihera muri za Chopo ikaba ari yabongeza ikabindagizo izo ya Uganda hakaba ngo Katanga ngo izaba ari Ababiligi hakaba na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo za Kinshasa Zaire na za Ekwateri ubwo bose hamwe za Badorite nahoze mbona nyine banabivuga bavuga iringara bakajya ukwabo ntibongere kuza gukandagira abantu no hano muri rino rukivu uko ubona ko abantu bavuga iringara baza gukwirata ku bantu ko nibo bakungumani ngo bukure bazahirwa bukure kubera ko bavuga iringara barakangata n'abantu benshi bakajya babyikangisha kuta n'umuntu uhani Goma utarahava ariko bati njye bari mfite amafamili menshi Kinshasa bakanga Kinshasa kuta n'umuntu n'uvuye mu Bubiligi uko nabo bakubwira Bubiligi abazahirwa barakabye cyane no Kinshasa n'aka kabyage yagiye ntanga gaca ibintu ngo
siko twigeze gusanya muri covid ahantu impande za aeroporo hari umuntu ngo ariko ngo mu anere ubwo ni nka NSS ngo n'umunyakinshasa ngo baciye abantu bantu muri cye byo muri Nyiragongo ngo n'abanyarwanda twibera hano rimo akazi cyane kwicezereza rumba mba turimo none umukobwa sinzi ukuntu umukobwa aciyeho akoma gutya ku birahure ku meza ikiraro cye kigwa hasi inshi popo kuko yumvise umukobwa avuga ikinyarwanda ba dore abantu baramuhagurukira ipfunsi bakubita nde uwo muntu w'umwanere we yaraje yiha gukubita umukobwa we yarasanzwe nyina asuzugura abantu bari ngo n'abanyarwanda ngo bavuga ikinyarwanda none nakoze ku muntu wabo kwa kundi basanzwe bamuze bamuhagurukira icyarimwe ubwo rero ni ikintu cy'amoko sa konti boko ni mpamvu ushobora gusanga bagaragaza ko kivishobora kuzasigara irimwo y'amoko yaharibwa ariko n'ayahe n'abahutu n'abatutsi n'abandi n'abanyamurenge yego n'abashi yego n'abahavu n'abahavu ubwo bose ni abantu b'u Rwanda muri macyo urwanda n'abarega n'abarembe ubu Rwanda ruzasubira n'abantu barwo n'abahundi n'ababandi bwo ariko zikari benshi zasubira n'amukomeshe urumva ubugiye muri kivu y'amakivu y'amajyaruguru na kivu y'amajyepfo reba bari abo kwa bagido wari kare hari yabakobo hari n'abitwa batembo uruga batembo abo subwo bazahabwa u Rwanda ariko ubwo niko bivugwa ntabwo turi kubihamya ibitabo byabanditse ngo projet de la balkanisation de la RDC n'abanditse benshi babyanditseho kandi bikaba bigaragara ko bishobora kuba ari umushinga n'ubundi usanzwe uhari uzibaza impamvu M23 yatinze kwinjira hariya bikarangira abaganire bo baje kubafata leta ihabahaye ushaka kubyibaza uyu munsi ariko uyu munsi wahita ubyibazaho ukibaza none impamvu kizeye di ahakana kuzicara na M23 kandi murusha imbaraga mu bigaragara nta nindi choice yakuye kuba usibye kugira ngo kuganira ahubwo gasuzugura nk'umuntu muri niki abagabaza ngo ati perezida acunguye rwose n'umuvuri patriote kumbe ntibazi ko ari gutanga ibice niwe uri kubagambanira none se nimba arwana agatsindwa ako banzumbaze ubundi wibaza gute gutye igisikare cya leta ni gute meke igisikare cya leta kije kurwana abantu bakamara iminsi 3 batararya nta biryo batabona amazi yo kunywa bakirukanka urari kurwana ukabwirirwa ukaburara kandi ukabanga igisikare cyo kizatsinda cy'ubwacyo kizatsinda kitaratsinda n'inzara ntago bishoboka kandi inzara niho gutsinda inzara nibyo bishobora guha umusirikare motivation ni gute ushobora kubona nka ciko ajya kuzana abasirikare bahunze inzara yabishaka bagura amandazi n'intuza na ji ariko akabategera moto nta n'imodoka zo kubasubiza ku rugamba ntabwo byumvikana gazaho uhita wibaza urwo rwego rurimo ariko ugahita ubona mu bitangazamakuru minisitiri w'ingabo monte en puissance des FARDC mu bitangazamakuru ku mateleviziyo RTNC hari uburyo igisirikare kimaze kwiyubaka kandi bamaze kwitegura ibikoresho bishyashya n'iki byose ba abakomando bavuye muri sere ba M23 ikabafata ikabirekana n'ibitwaro n'amarinete n'iki byose n'amajimeri byose bari bararanguye bazanye ibyo gukoresha ariko biravuga ko noneho ngo FARDC haje abarundi ingabo z'urundi zamaze kuza muri deployment zindi ndetse FARDC zanye n'abandi bahibu ariko nanose n'ubwa mbere baje se keretse umwe wenda n'abamarobo wenda so abaje n'ubundi baje mu rugamba bose baje kurwana kuri uyu mujyi wa Goma rero uyu mujyi wa Goma sinzi igihe nge nibaza uyu mujyi wa Goma aba bantu bawugize bagiye kuwugira irimbi ni irimbi ry'abasirikare nazibona ari iki nase nibaza kuri ne M23 ukabihorera bizarangira bite ko nanjye ndi M23 nabihorera ntibihorera ariko M23 nayo ntikwiye kubihorera irawihorera se kubeza ko ihombera mfata umusirikare fata nawe uri kamanda ufashe umusirikare amaze umwaka ari muri defense imwe atamuvumiga kandi byitwa ko ari ku rugamba oya bagumije bakagenda ibindi bice ntibihari byo gufata hanyuma bya bindi bikarindwa gute ibihe icyo bafashe ariko bivuga ko nabyo byatangiye ko batangiye kuba bakeya ntawe uri kumva ko FDL iri kuza ikinjira mu bice bafashe hari kisiguro ariko hari no muri sangwe haba kuko FDL yarashingiye hamwe nibaza ko mu bigice bya Binza na Kiwanja hariyaho ni ibisanzwe aba FDL baragiye nabaza rendo bagiye basigaramo n'abivanga n'aba FDL
ntagara kuvuga ko banavuyemo babamaze mu Burundi arabo ntago ari abamara mu Burundi kiriya gice kiri hari ariko ntekereza ko giye kubona kuba imvetro yagomeza kuguma hamwe itamuvinga cyangwa igiye muri ntuza muri defense nabyo ni ikibazo cyane gikora birayitwara izindi imbaraga sibyo ariko yoroho ko ari nabakera kabanze bo training nka ntuza nk'ebyiri kuba na abasirikare benshi bari muri rucuru za rucuro biriya bica na Masisi ariko gahoro gahoro ko bizagenda bizagenda birangira yaga nubundi nabo ngabo bose abo bazarendo nabo barakenewe none se busabanya kivu abazarendo nyine nabo barakenewe kuko nta nubwo imvetura ntekereza ko ifite intego yo kumara abazarendo hari bisho no mirwanire ngo shyiramo imiyaga ntago igi irabareka unarebe mu rugamba barwana makesha ruhitana abarundi kuko z'abazarendo bihaye kuresista akenshi barahagwa nk'abapare ku byabayeho mu rubaya ujye muri zano zabwera mana na za muremure hari muri defense barundi ugiye aho bagiye baresista bose barahagwaga ariko sake sake barahashiriye kuko ako sake bayi harimo abazarendo sinzi ko ari FARDC sake ahubwo niho abagamo abazarendo benshi cyane ndetse bantu z'ababandi ntuzaba kakira ka hari umuzarendo wo muri FDL witwa neza niba ari kakika kitwa ndera ndamwibagiye bafite ikizina bari kamuzinzi bari kaki sinzi ikizina afite uruhinda wese ho yarari se abakwanuza kwa anuza uyu EPSRS nibo bamutwaye yitwandera umwibagiwe umuzarendo ariko sahaki benshi niho babagayo kuko niho bari bashyize amabari yo kwambura abaturage so rero hari urumva babo bagendaga bamanuka bagera mu mujyi mbere turi kabarasa bakagenda ingerere gutyo ayo macya yitero gikaze cyagiyemo abazungu kikagendamo Sadek cyo kimwe cyabayeho cyonyine cyabaye habaye mu misa kibaze ko yitero byinshi ariho yari gitero gutya bimeze bagiye kwataka M23 hakagwamo abazungu babiri muri sake icyo cyabereye mu bambiro mu bambiro ahubwo hari abandi bazungu bandi barashwe muri za kimashini ba bandi banatangajwe na FARDC bari abandi babonye bacitsemo kabiri hariya ni mu kibaya hano muri nuza muri bamwe berekanye n'imirambo yabo yamwambaye nk'umupadiri ni muri Nyiragongo ni muri Nyiragongo bariya hari abarashwe hari abaherutse gukubita Rwanda ni muri Nyiragongo hari abandi nabo bagize hano muri nuza muri ku kimashini baba ni bari berekanye amapasiporo yabo nibaza ko nabakanye kuki bari postinze bariya ni kuza za kimashini za Samusamu ariko ko ngemba mbibona nawe tubihurizeho kimwe mwe kimwe ubona ko iyi ntambara ifite umurongo igenderaho itagenda kuri pressure nta pressure ari kuri ntambara nta pressure ari isa nk'iyifite agenda yanditse kandi abantu batazi abantu batazi vuga ngo iyi ajenda nayo ishobora kubikontrolwa n'abantu bake cyane ubwo ni bo bavuga bati hakurikiyeho icyakurikiye cyane n'igihe uwo ngo avuga atari kumugaruka mwongere musubira so ubona ko intambara irimo agakino gateye ubwoba kuko iyo mbara wibaza impamvu M23 aje kagarukira hariyo ku ntuza ku marembo ya Goma Kibumba ukajya kuzenguruka hirya nabyo byozaho impamvu itinjira Goma kandi bigaragaraga ko bikenewe ariko bizakenerwa mu minsi iri imbere umunsi zakenera gukoresha indege oya no gukiza abaturage kuko ikintu ubona ko abaturage baragoye Olivier abaturage bo mu mujyi wa Goma baragoye bakeneye gukizwa na M23 nta n'undi muntu ukwiye kubakiza nase nti FARDC neza bakiza kuko ntibishoboye FARDC kubakiza nuko yakuruka na M23 mu marembo y'umujyi so M23 rero kugira ngo abaturage babashe gusaba ibintu babashe kurya no kuryama no kugira umutekano nuko izafatiwe mu mujyi wa Goma sibyo iki na M23 uyu mujyi wa Goma iwoburije yo kuwufata kubera ko niwo mujyi ni capitale y'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ikindi ni ikibuga cy'indege ifite rero ifite ibintu byinshi bishobora gutuma koze nyinshi zatuma uyu mujyi ubasha kuwufata nubwo ngo bizagenda gahoro bizagera bicayuke hari igihe bizaba ngombwa kubafata hari igihe bazaba bubrije kandi n'ubu ngubu ndakubwiza ukuri hari igihe bajya babubrije ukabona ko byarangiye kandi igihe twaraye tuzi ngo ijoro ntabwo udasinziriye abantu baraye bicaye za mbuga ngo aribo ngo bategereje ariko ubundi umujyi wabo batari ijoro ubundi bajya kuvuga nijoro ngo umujyi wabo bafashwe ariko baraye bawinjiyemo se nijoro ariko uzi ko nta gusinzira bakarasiramo barimo ni uguhita dutangira kubroadcastinga tubimeze gutya
kuko ikintu cyo nzi cyo ntabwo kwinjira muri Kongo ukinjiza mu batayo ntago ari ibintu bigoye kuri mu 23 n'amasegonda hari ikintu cy'ambere banzu bare ngo bafite imyenda ya FRDC kwinjira bakinjiramo mu mujyi bayambaye ni ibintu byoroheye yego hari niho hazaba rero hatari ubundi rugamba rwahangara rwo muri uyu mujyi ni komando kabisa ni federasiyo z'abakomando ntabwo rero ko bishobora no kutagorana kuko birasaba kuko urumva defense burimo bizasaba kugenda bwose baburasa kubukubita ubukubita ubukubita ntabwo ashobora gutabara kandi kureba hari handi harimo ndahandi za seserika kuri Mogoma hari ziri ku kimashi zose twose two position twose dutera ariko mu mujyi ni ngenzi yiyo ku musozi wa Goma gusa oya harimo du defense kwishi twegereye kandi babashekeje babishekeje usanga nko muri defense bari kumwemo n'abana nuko bitume kompori mu musirikare n'abana bari kurira bakirukanka ubasirika bayifashe abana n'abana muri n'abagore n'abana muri defense mu mahema yewe Kongo we ako nuko tutigeze tujyana mu manama hariya kuri INPC hariya kuri RTN cycle INPC ni nka RMC y'abanyamakuru kuri byabo aho bakora rero ngo abone umusirikare abagore b'abasirikare n'aba police ba mu mahema iza shitingi hejuru bari kumanuka n'abana bagiye kugenda nsi ikigo cya Rumangabo cyoroha gute kugifata kiri munsi y'umusozi uyica kuri wa musozi ukarasamye kompora mu imbere abana bari gukina hanze bakina football mu kibuga cy'imwaho ngaho kuti kompora mu kigo abana bakahita basohoka mu mazu yirukanka bagore yirukanka tete barute n'umusirikare akavamo kandi mu Ventura kwa Nibera danje afunze inzira isohoka muri Rumangabo n'imwe yacamo imodoka n'imwe ijya gufata ikigo kuko indi ihita yinjira oya bafunze iyo nzira indi ihita yinjira mu mashyamba ye bahita basotsemo n'imbunda zobasha guheka ku mugongo n'abagore n'abana baragenda bageze mu mashyamba mu bihuru ni Rumangabo bamanukira hasi ahantu hari intuza hari cyaro robine kuko nta mazi ahaba haba intuza haba amasoko hariya Rumangabo se yegeranye na ni Kayindo Rumangabo iruguru ya Kayindo Kayindo uvuye za Katare ubwo uzamu Katare iri hepfo ya Rumangabo hanyuma uvuye Katare ugera Kayindo nzi centre za commune zo najyaga mu ukahita ugenda ukagera he Rumangabo va Rumangabo ujya he komeze Katare iri nzi iyo uvuye Rumangabo ni ugera Rugari oya Rugari ni hano ikibumba hako nyine uva Rumangabo ugana za Kibumba oya iyo uvuye Rugari nibwo hari niho wabajire murumba bitse mu nda Claude iyo ukurikizaho Rumangabo Katare komeza Karengera gutyo du centre turi ku muhanda ukaza kugera ucuru centre ubwo iyo hageze Olivier rero turusoza ikiganiro cyacu tuvuga ko M23 byanga byakunda mu bigaragara mu bimenyetso bihari nuko bari kwitegura iki urugamba rujya hese urugamba rwa FARDC ari kwitegura urugamba rwo kwirukana M23 mu gihe M23 nayo iri kwitegura urugamba rwo kugira gute urebye neza urabona ko urugamba rwo gufata amasisone naho ngaho aho niho twahuriza ariko nkazakanyabayonga natangiye gushyiraho dute hari aho nari n'izindi filime ndabonamo baganda kanyabayonga ndi kubona harimo izindi filime kandi ndi kubona bamugani abagande kuki ngo urugero wibaza ni gute meki rwose abakongomana kugira ngo u Rwanda n'Ubugande bifasha M23 u Rwanda bakaruvumagura n'abaganda toye kuruvumagura ko rero abaganda bakabana na ntuza na leta deja bakubwira yuko bigeze kuvuga ngo abasirikare b'Ubugande baje bazatuma Beni imeze nk'iyagiye kuko ngo ntabwo Beni izakenerwa gufatwa kandi abagande barayifasha niko bavuze kandi ejo ndabagande bamenyeye abandi basirikare benshi muruma babahaye butembo muruma yego baravugwa mu kibazo cya iki kiri mu icyo gihugu bakabavuga ko bashobora kuba ari inyuma y'abarwana sibyo bafasha rebelio bunagana mu gufatwa byagenze gute bavuze ngo iki ni amakuru ntabwo tubizi bivuga ko hari uburyo
bahagaze kuri bunagana none ngo mu Venturi kazenguruka ibugande ikaba kubita none turutse ibugande bakabona kuvamo yabarasiye mu rubavu rwa bunagana ivuye ibugande urumva yaci yazengutse ibugande ibyo bintu nako kwibaza kisekedi ntagariwe waba urimo wirangiriza intambara kuko tumaje kora nimba wa mushuti wacu yarakoze ikenya akavuga yuko ngo muri hari muri bya bice bya majyaruguru za chopo hazaba ari ngo hazaba barekaneza akazamo republika ngo yakisangane tayari bari muri byo bice bya ruguru beni bariyo mutetore beni hepfo byongereho muri igice cya rubero ariko batwara igice cy'abandandi nose nimba bari bari kukomeka kw'icyo byice bari kubifata nuri kubona ko ibihe biri kugenda SK FARDC iyo imari iki muri Kongo guhambaza ngo akazi FARDC ifite nakayimeke kagukoriza kubona byayo kurinda igihugu kandi harimo hazemo ingabo zivuye hanze banzu bari ingabo ziri muri Yuga zirimo hari unatari no gusupusona no kuzupusona no na Sadek Sadek nayo ntago iri muri misiyo yanditse byarayicanze ubona ko Sadek ariko yamaze kugira UN yamaze kwisa nka yikonfaminga yari konfaminze bemera ko bashobora no kuzaba kubafasha muri logistique ino kubafasha muri logistique ko bakara abantu bazoroshya ko iriya migambi yapanzwe iko ishyirwa mu bikorwa ibyo nabwiye ngo umujyi wagoma nufatwa nta mirwano ibaye nzamenya ko Sadek yaje muri misiyo Sadek hari kimwe hari ibintu nzareba umunsi uzafatwa Sadek nirwana ko Sadek kagoma mu mujyi nzamenya ko yari muri dino byanashoboka kandi niramuka ikubiswe nayo ikarwana igahunga aho nzamenya ko nta itarimo bo kurundi ruhande ngarukira FARDC ko batarwana n'abagabo mekina urabyemera ba kubatarwana abagabo kandi se nimwe bagire mu Venturwa nimwe bagire mu Venturwa oya kuba batishora mu bintu by'imirwano cyane ukabona basa n'abahunga urugamba ndabumva ikintu cya mbere cyo banje kubona perezida wabo bimeze nk'uri mu makopo utamenya perezida kizagide ni amadiru ndiru z'amafaranga gusa nizo ziri kujya imbere urumva kandi ayo madiru ntago yiyongera ari ikintu bamariye ikindi iyo uguye ku rugamba abana bawe umugore wawe arandagara n'abana bakandagara kuko no kugushyingura leta ntigushyingura ujye ubyibuka byose niyo birwariza n'umuryango birwariza mbese n'umurambo bawutaho aho ngaho nigeze kubaza ko abo ingabo z'u Rwanda ziriyo ariko bazatwereke nk'umwe barashe wenda kuko nimba bariyo nta usangira n'udakoramo ntihababura gupfa bazatwereke nk'umwe batwereke bitari ibyo rero kubivuga ubwo bavuga ko u Rwanda rwari rufite ingabo z'amarobo kuko ukuntu bavuga ngo ziriyo habuze n'upfa bamwerekana twabuze zo tubona kandi nta muntu buriya na kurugama ntazagira ukubeshya ntabwo abantu barasana iminsi itatu impande zose zitaratakazamo abantu ubone birekane n'uwo bashobora kuba bafasha rero meki uko bivuze ngo duse n'abagana ku musozo nuko ndi kubibona ndi kubona ahubwo ngiye bitandukanye n'ibyawe ndi kubona hari izindi hagiye kuba izindi manevure ariko iyo duhuriza nuko masisizo nagomba kuhakorotira ubundi minova masisizo ni ifatwa izahita itanga umurongo niyo igomba gutanga umurongo w'ikigomba kurikira ikizaba gisigaye ni ukuvuga ngo nigoma bizagenda gute tuzareba ubizakomeza masisizo ivuyemo minova izavamo ndi kubona izamukagara muri mu majyaruguru yo ndi kubona imaje kwifunga ndashaka nabonye hari umutwe wo muri chopo mushyashya uwo wasabye kwadera muri bavuze ko ari munabo muri AFC nabo baje mu muri chopo umutwe twaje intwaro erega iyi filime ni ndende ziri gukinwa ntibakaje babaraye mu Venture ubundi wa ni filime ishobora kuzizinga mu myaka 10 imyaka 10 uhereye intambara yatangiriye yego hari aho izagorana hari macyo arimo ka bras de fer ariko rumwe uzabona ngo hwi mikaba nk'unkamo butu kisangana ivamo rero ko nabo muri ya wabonye filime ariko Afrika mu rusobe ariko reba ntuza bageze kuri uri ari premier ministre yitwaga Leo Kengo Adondo rero kumaza ngo yavuze ngo nuni jamais on imagine pas que Kisangani pourrait tomber noneho umunyara mu butu nawe norenga banda navuga ngo je me suis dit notre que j'ai avec le jeune Maire. Ah, Kisangani, ça c'est la vie. Ah, tu crois au mensonge des acteurs de cinéma de la gouvernement? Il n'y a rien à Kisangani.
kandi nibyo ko byagenze kabare bevuze ko kisangane barwaye n'abacanshuro nk'abariya babazungu ayi ati ngabo zoza mu tuzaza gazimanitsa moko ibihumbi bitatu bahise bitanga abacanshuro basiga barwanda none hano muri uyu mugi wa Goma abacanshuro no barwanda byantuza rero ngo byatse tour de babere gute abazariguze ko muco bintu byo kunyereza kugura intwaro n'amasasu barwaniye amasoko umwahitamo kugura intwaro ndagura amasasu undi none bahageze basanga amasasu nimbura nibihoje barwana isoko umwe ajya kugura imbunda unayogura amasasu ubasanyire bure bose abasha kuryaho birangira imbura n'amasasu bidahuje imbura n'amasasu bidahuje bazana abacanshuro benshi nubaze kubarwana ikisangane bazana abantu batandukanye abo muri zantuza mu Bulgaria bihugu byose byose bitandukanye batavuga badahuza indimi komandirananirana none General Maere wayoboraga urugamba aravuga ati nge ntabwo komande nimwe mfite kuyobora abantu ntabwo nzi uburyo bajemo ugasanga abacanshu barimo abacanshu bo mu Bufaransa abo mu Bubiligi abo mu Buholandi abahehe bose ni nabo bagabo babazanye saba abacanshu nyine ni komisiyo niba ngo n'ubu komisiyo ziracyakorwa muri intambara ntukiye ko aba ngaba baje bataje ari umuntu wabariyeho komisiyo nkuko uzi abakinnyi football bagura abakinnyi niko babigenza batanga isoko bakabatije nawe kanaka nabigemo atari ko reka tugabane uriya zagura imbunda zazagura amasasu umwe akayina kazana imbunda n'amasasu bidakorana undi akayina kazana abacanshuro batavuga igifaransa cyangwa icyongereza bikananirana baza umuntu nk'umurusiya ukamufite umwe n'umunyarumaniya bose muri kumwe bose bafitemo abo bantu badashobora batazi igifaransa batazi n'icyongereza ntabwo bishoboka nta kintu bagomba kugeraho Olivier reka ariko usuhuza abantu hari umumama ujye uherutse kugira ibyago yitwa nde wa wundi Jack Gasirabo Gasirabo Jack makuru ufite nuko ashobora kuba ameze neza rwose reka muramutse Gasirabo Imana ikomeze imuhe kwihangana kandi n'umwana we yagiye yinaha icyo tuzi ko yagiye yinaha agomba kujya twese niho tuzajya nyine tu nanjye ari Felix Mugabo muri Canada hari Hakizimana Theogene muri Canada hari Grace Mugisha mu ubwo ni hehe ni mu Bubiligi hari n'umuntu umwe wo muri Slovakia usuze kandi nusarwa mu cyo nusarwa mu cyo kwera ngo usuze dini usuze nusarwa mu cyo ba muri Houston ni umushuti wanjye akaba n'umushuti wa Bwiza dusuhuze kandi ko nanjye musuhuje rwa mucyo arakumva dusuhuze Rose Bubanje ari mu Bubiligi dusuhuze Desire Kagura ni umushuti wanjye akaba ni umushuti wa Bwiza dusuhuze Dr Muyombano ari mu Mudage ajya atanga ibitekerezo ku biganiro byose dukora hari amazina ko njye mbara aya manyarwanda nk'aba barwa mu cyo ngo ba Muyombano bano bari amazina ya manyarwanda kabisa nta manyarwanda hataraza mu mukoroni ngo bashyiremo imana ariko ni baratuvangiye yego hakaza kandi je bayo ngo iwe undi wavuze Suzana generation tumusuhuze kandi ntuza Karangwayire uri kuri 40 Karangwayire Epiphany yego tumusuhuze Habyarimana Francois Rubavu dusuhuze Nidio kubwabo Rashidi nawe yari hano Rubavu dusuhuze Yobokangoga rwose ahuri nawe turagusuhuje mba ni benshi cyane ni benshi cyane umuntu yabavamo ariko reka tuze Ramazan mu Faransa Ramazan nawe aracecetse cyane nta heruka n'abandi so nibaza ko ejo tuzadukura uruvugiro special tunabateguza ariko tuzarukora kare tuzagira nabonye ibibazo byarabaye byinshi kuri ikiganiro cya Saratiere nabonye bituganisha gukora igice cya gatatu ko nabonye hari ibibazo byinshi banditsemo byinshi bakeneye ibisubizo kuri Saratiere bavuze ngo harimo bavuze ngo bashaka ko tuzazane ku rupfu rwa Mayuya ariko yari yavuze avuga ko Habyarimana yahageze rwa Mayuya yahageze bakajya no kuri Morogwe ahubwo hari n'umuntu tundi tuzashaka gushaka umwe mu bafungiwe urupfu rwiwe cyangwa dushakemo umuntu wa Mayuya n'umuntu wa Mayuya abahe aba hano hepfo ku Kivu impande z'akare ka Rubavu uwo niwe waduha amakuru twaganira bizimu pasiteri izo mvaze ni murumuna wa Mayuya bizo ngo pase zo baye duha makuru wo bishobora kutubera ikibazo gikomeye cyane wo ex president w'u Rwanda bishobora kutugora we kuba ntuza kubera ko mwavuga na off mic nabwo ntibyakunda yaba tumarise agiye kudofu mic genekeza ko tuvugishije
hari urwego rushaka kubyemera kuko babaye bakuru bwa kesh bagira za protocol bana babaye ba ministry ntibagira za protocol bwakize nasubira ko ntahembwa se pasteur presidency aracyagusesinga nayo iracyamubaza imibereho yikwabayeho urumva rero biradusaba ko ubwe cyo kuzahara umurongo anibaza no gutegura ibazo ushaka kumubaza wawe kwemerewa kubaza gusaba ko kugana nabo ni benshi dushaka kuvugana n'umuvugizi wa government nawe hari ibyo twamubaza n'ibyishye ibazo n'ibyishye dushaka kuganiraho abantu bakomeza batubwira bati mudushake bo batuha abantu baduha ibitekerezo batubwira bati mudushakire runaka mudushakire runaka mudushakire runaka cyangwa se muganire ku ngingo runaka turi tayari kuba twabigana Olivier reka ngushimire reka nshimire mu mwaka ukiye kino kiganiro iki kiganiro ni ku munsi w'ejo mukomeze kugira ibyiza Imana nibarinde bye.